Ndabasuhuje ikaze nanone kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari abantu bagira ubwoba bukabije ku buryo igihe icyo ari cyo cyose bubahombya ibyo bakagombye kubona, ibyo bari bafitiye ubushobozi. Ni bwa bwoba butsindwa igihe cyose, iyo uri mu kizami, iyo ubajijwe, cyangwa se waba uri nko kuvugira mu ruhame bikanga neza neza, watangira uvuga ijambo rya mbere akurikiyeho ukadidimanga nk'aho usanganywe ikibazo cyo kudidimanga. Muri make nta kibazo ubusanzwe ufite, ahubwo ni ukubera bwa bwoba. Ubwoba bundi mu busanzwe buri wese arabugira, ariko bwa bundi buhita bushira ako kanya. Kimwe ni uko kuvugira mu ruhame, simpamya ko hari umuntu ugera mu ruhame rw'abantu benshi noneho ugahita utinyuka ako kanya. Oya, ikibikoreka ni uko inshuro ya mbere uvugiye mu ruhame itandukana n'inshuro ya cumi uvugiye mu ruhame. Uyu wundi rero we ngiye kuvugaho ntabwo abishobora, avuga ijambo rimwe gusa yandi agategwa. Yagera mu kizami, tuvuge wenda cy'akazi, kumva byonyine ko ari ikizamini cy'akazi ukagira ngo aharagiye gupfa. Kandi bibaho cyane ko nta n'ubyikururira cyangwa se ubyihamagarira ushinde ukabimeze gutyo ari uko wisanga. Amwe batangira bakubaza ikibazo cya mbere, ibyuya bikaba byakuzuye neza neza, ukarwana wihanagura mu maso ngo batakuseka. Uko niko iminota igucika, gusubiza bikakunanira, ugataha pe. Kandi muri make wari ufite ubumenyi, wari ufite ubuhanga, wari ufite ubwenge, ariko ntabwo bishobora kuramira ako kanya kubera bwa bwoba, ukabura ahombye. Rero hari umuti wakumara buno bwoba burundu. Niba uzi kano kabuye ahantu kari, uri umunyamahirwe. Mwitegereje kuri iyi foto y'iyi video, iburyo bwa screen ya telefone hari utubuye tubiri, ibumoso bwa screen ya telefone hari akabuye kamwe. Ako kamwe kari ibumoso bwa screen na kabuye kava mu nyanja, ariko buri wese ntabwo yakabona bitewe n'uko ntabwo umuntu yajya hari inyanja kubera ko agiye gushaka ako kabuye. Oya, reka tuvuge noneho kuri tuno tubuye turi iburyo bwa screen ya telefone, tubasha kubonwa na buri wese. Ushobora guhita ahantu harunze amabuye aya ngaya asanzwe, haba mu muhanda, haba mu kayira gasanzwe, haba mu busitani, aho wanyura hose kano kabuye wakahasanga. Ikizakakubwira ni iki rero? Ni uko iyo ugateruye wumva gafite ireme kandi karanyerera cyane, nta maga gafite, iyo ugakozeho kaba kanyerera. Nako ngako rero dukeneye, tugiye kugakoresha gute rero? Mukurikire. Uragafata, waba ucana ku ziko risanzwe ry'inkwi, kuko murabizi nkora kuri buri wese, ukagaterera muziko utetse n'ubundi ni nk'ibisanzwe, ntabwo ukarekeramo ngo noneho umuriro wawe upfa ubusa kandi wagombaga guteka. Oya, ugashyiramo mpaka gatukuye. Ku makara nabwo nuko, ugashyiramo mbabura ukakarekeramo ugateka nk'uko bisanzwe, noneho ukaza kugakuramo katukuye. Kubacana kuri gaze, ufata agafuniko k'isafuriya wenda ubona utazongera gukenera kuko karangirika, ugashyiraho ka kabuye, haba hariho twa dushyiga twegiye hejuru, ukaba waterekaho n'isafuriya ugateka nta kibazo. Ntupfushe umwanya wawe ubusa ngo uri gucanira akabuye, ugakora umuti kandi unatetse, ntibiguhombye. Iyo kamaze gutukura hahandi ibara ryako muribura, ahubwo ukabona umutuku. Murabizi ibuye riguye mu muriro riratukura. Ufata agakombe k'icyuma ku ruhande, ugatoza ikiyiko cyangwa sirushe ryabuye wacaniriye, aho warishyize ucanira hose, ukarishyira muri ka gakombe k'icyuma kubera yuko plastike yahitisha. Numara kugashyira mu gakombe k'icyuma, usukeho amavuta y'amamesa nk'ibiyiko bibiri cyangwa bitatu. Kwa kundi bihita bimera, amavuta ubwabyo ahita amera nk'asutse mu isafuriya yacamutse cyane, cyangwa kwa kundi dushyira ibitunguru mu mavuta yacamutse, nyine niko bivuga.
kumwe uri gusukaho amavuta bivuga kuri ya riryabuye ryatukuye ubwoba burashira. Hanyuma ufate ryabuye ugurafata nk'ikiyiko urikure muri ya mavuta muri ka gakombe. Urishyire ku ruhande, ushobora kurijugunya cyangwa ukaribika nta kibazo, ushobora no kongera kurikoresha ubutaha waryoza ukaribika. Noneho ya mavuta asigaye urayasuka nko mu gacupa wenda gapfundikirwa cyangwa se mu gakombe gapfundikirwa, ubike ya mavuta buruko ugiye ahantu mu gitondo ujye ukozamo urutoki urigate. Ntabwo uzongera kugira ubwoba ukundi, ntabwo ubwoba buzongera kuguhombya ukundi. Bikorwa iminsi ushaka, byashira wenda ukongera ugakora ibindi nta kibazo. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharinge no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.